notamment Murokore, Mushabe, Moses et Nganji Nsengiou Varemi, alias Djuma. Avoir acheté au village Kimpolo une concession de terre de 50 hectares à 300 mètres d'altitude avec une vue ouverte sur l'aéroport international de Ndjili et aussi sur le centre d'entraînement de Kibomango au nom de son épouse, Madame Umwali Josette, de nationalité rwandaise, espion numéro 5, que nous n'allons pas présenter ici. Qui doit nous unir en ce moment. Le pays nous appelle. La nation a besoin de l'engagement de toutes ses filles et de tous ses fils. Je vous appelle à ne pas céder aux propos xénophobes et autres discours de haine ou de stigmatisation des communautés rwandophones dont l'asservisseur se sert pour faire du chantage et de la manipulation. Tout acte allant dans ce sens sera sévèrement puni. En réponse à la forte demande de la jeunesse, j'invite celle-ci à s'organiser en groupe de vigilance en vue d'appuyer et d'accompagner et de soutenir nos forces armées, nos forces de défense dans l'accomplissement de leur noble mission. C'est ici l'occasion de mettre en garde tous les traîtres civils ou militaires et autres brebis galeuses qui servent les intérêts de l'ennemi. Ils seront exposés à la rigueur de la loi en ayant le juste châtiment que mérite ce genre de comportement. En outre, tout en renouvelant mon appel lancé à nos jeunes qui en ont la vocation de s'enrôler massivement dans nos forces armées, je réitère l'instruction faite au chef d'état-major général d'accélérer à cet effet la mise en place de centres de recrutement à travers les 26 provinces que compte notre pays. Chers compatriotes, nous devons ensemble avoir conscience que nul autre que nous-mêmes ne viendra sauver notre nation et que cela exige de chacun de nous une mobilisation tous azimuts. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Je vous remercie. Et nubwo tukoze ikiganiro ariko nta tangazo hano rya ku ruhande rw'u Rwanda cyangwa si Congo turabona bigendanye cyane cyane n'iyi isko bari kuvuga yarenze yongeye kurenga umurongo ya mirongo yashyizweho nubugira kabiri kwa mbere ngo yaraje ariko hari akantu kantangajemo hano cyane n'ibi ngibi biri kuvugwa nasomye hano mu binyamakuru turi genda tugarukaho gato ngo ni umuturage babajije ati twabonye arasa barasa ariko akavuga yuko ngo batanze ngo barashe amasasu yo kuyiburira amasasu sinzi umuturage ukuntu yamenye iyo masasu niba ubundi umuturage nk'umuturage ngiye ukuntu mbona wenda yabona sinzi uwo muturage kanoza ubumenyi afite cyane cyane ibintu bya gisirikare ku buryo amenya ko ari amasasu yo kuyiburira ngo abamarine n'ibiki ubundi ngira ngo umuturage nk'umuturage yabonye abona bakubise nyine barashe batwitse bagize gute ariko ku ruhande rwanjye uko mbibona mbona ikintu cyo kugira ari ahantu ubona ko hari no kuruntu kuko hari n'akaruntu nabonye hano ku ntore ari kuvuga bati intambara nibwo igiye kujya yatangira tuba intambara igiye kurota ni intore nabonye bivuga ntibyagutangaza ugiye kubona ukabona hari ahantu umuriro uratutumutse mu buryo we yabivuga ngo mu buryo bweruye ariko kuri Congo bwo ntabwo ivuga ko ari mu buryo bweruye ntabwo Congo buriya ngiye njya mbona ivuga ngo ni uburyo bweruye kubera ko ahanini Congo ikintu mbona ikora hariya yo ivuga yuko yatewe deja nubwo intore ivuga iti
urwanda intambara igiye kubamo igiye kujya yaba Kongo n'ubundi vuga ko yatewe n'u Rwanda kandi mu buryo bugaragara hano rero turi buze kureba neza niba koko leta y'u Rwanda hari icyo yagize hari icyo yatangaje kubigendanye n'ibi bintu wenda hari igihe ntakiratangaza ariko turacyarimo turagenda tureba neza ariko hari byinshi turi bugende tugarukaho mu buryo bugaragara yasuko yaje ubwa mbere irinjira bavuga ko ari indege ifite umuvuduko cyane cyane ku buryo abavuga cyane akenshi kugira ngo uhite nguna nayifotore cyangwa uyifate kamera buriya ngo biba bigoye cyane bitengo n'umuvuduko ibiri gukoresha bisaba rero ko ahantu iba yahatinze mu buryo bugaragara bisaba ko ahantu iba yahatinze mu buryo bugaragara muri rusange ni ibintu rero bigize bidasanzwe bimenyerewe cyane iraje ubwa mbere irahise iraje ubwa kabiri bayikubisa amasasu yo kuyiburira sindamenya neza niba ari ryafashe kwibaba niba ari ryagenze gute banda bati yaje atembera hano hari igitekerezo cy'umuntu hari igitekerezo cy'umuntu hano ndi kubona ati umuntu hano ndi kubona kuri Facebook ngo keretse Kongo n'u Rwanda nibifunga ikirere cyabo ngo indege zitazajya zigwa zivogereye ikirere cya buri gihugu kuko kugira indege yaba iya gisivile cyangwa iya gisirikare igwe kuri Goma biyisaba kubanza kugira igice cy'u Rwanda ikatiramo ngo ibone neza piste igwiramo nicyo kimwe kandi n'indege ishaka kugwa ikamembe nibura kubanza gufata igice gitoya cy'ikirere cya Kongo ngo ibone uko igwayo uku kwigira gahuru ka bushungwe rero byerekana ubujiji kuko kubaho ni ukubana kandi nta muturanyi n'umwe uzimukira undi uko byagenda kose haba Rwanda cyangwa se Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakwiye kumvikana bakava muri iyi mikino y'ababoyi barenzwe bahaze nido iki ni igitekerezo cy'uno muntu uvuga ati ibi bintu kubera ko ati byanze kugira ngo indege igwe ibe yagwa igoma cyangwa se ibe yagwa ku ruhande rwagererwa noza rw'u Rwanda hari ukuntu ishobora kubanza gufata ka piste gato ku ruhande rw'ikindi gihugu kugira ngo ibashe kugwa wenda wasanga ari kuvuga ati muribuka ko Kongo ubushize yavuze ati twebwe ntago twabikoze par intention méchante ntabwo mu twa dufitemo nicyo natekereje wenda ari giye Kongo ishobora kuvuga ibyo ngibyo iri gushaka uyo kuvuga ngo ubudege intambara yavogereye ubutaka bw'u Rwanda ati wenda baduteyeho baduteye cyangwa se batuvogereye Kongo wenda ashobora kuvuga iti faragista cyangwa ite n'umuvuduko w'indege twavirinze gutya biranye ntiwamenya wenda uko bisobanura ariko mu giye Kongo yo Rwanda bavuga ati baduteye wenda bageri ku mu giye Kongo yigenda yerekana iti u Rwanda rwaraduteye rwanga no kuhavana n'uburura cyahari turanabwira ngo bakorere privacy aho bari bari nibura turebe uko byagenda ariko barabyanze ubwo barakumya bakomeza ari nabyo turi kumva Kongo nayo yavuze iti aho biriya byo kuvuga ngo no kugenda ngo barekuye za kibumba niba ari kibumba niba ari iki ngo ahubwo no kugira ngo bagure bafate ibindi bice nkuko bagenda babikora iki rero cyari igitekerezo cy'uyu muntu urwanda ruti nagasomborotse buriya niko ubushize niko babivugaga koko ngo yabashotoye iri kubashotora ikavuga ati hana byagenze gutya muri rusange ibinyamakuru byano rero muri kugenda bivugaho mu buryo bugiye bunyuranye turabigarukaho wenda hari igihe turagera hagati twamaze kubona uko haba ari itangazo ko twata mu gihe turi gutangira ikiganiro nta tangazo turabona rya leta y'u Rwanda cyangwa se ku ruhande rwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo ubwo rero niko ibintu bimeze yongeye kwata ku butaka bw'u Rwanda kwinjira mu Rwanda ize se ibirimo nibije kwifotora ngo ire position z'u Rwanda niki byagenze bite rero hano ibinyamakuru yenu byinshi byagiye bibyandika bibivugaho yuko indege y'intambara yinjiye mu Rwanda bayerekezaho ngo amasasu ngo bayerekezaho amasasu none mu masaha ya mu gitondo kuri uyu wa gatatu indege y'intambara ya Kongo yinjiye mu kirere cy'u Rwanda nyuma yo kumvika nyuma humvikana amasasu y'imbunda nini
bikekwa ko abasirikare bagerageje kuyirasaho niba bayihamije niba bayihamije uruhande rw'u Rwanda ntacyo mu gihe dukora tukoze iyi nkuru ntacyo rwari rwakabivugaho rubivuga ko byabaye gusa no mu kwezi gushize mwibuke ko iriaskoy yinjiye ku butaka mu Rwanda bamenyeshejwe amahenga ko indege y'igisirikare ya Kongo yavogereye igisirikare cy'u Rwanda. Hano rero abanyamakuru bakorera irubavu bagiye batangaza ko iriya ndege yanyuze mu kirere cy'u Rwanda abasirikare barwanira mu mazi ba marine barasa amasasu bishoboka ko ari uguta ugutanga gasopo marine ngo nizo zarasha amasasu bigerekana ko ari ugusha iriya ndege ari kurwana ishatse nabo ba marine yabarasiramo ko irakomeye. Hari amajwi rero ikinyamakuru hano tubonye kiri kuva mu Museke ufite y'umwe mu bantu babibonye ku ruhande rwo muri Kongo avuga ko indege yari ivuye kurasa ku mutwe wa M23 inyura mu Rwanda abasirikare bayirasaho isubira aho yari ivuye. Eh yari ivuye kurasa kuri M23 inyura mu Rwanda bayirasaho isubira aho yari ivuye. Umunyamakuru Daniel Micombero ukorera mu burasirazuba bwa Kongo yavuze ko indege y'intambara ya Kongo yagaragaye mu kirere kigoma ahagana saa yine na 46 zigica umunsi. Hano niho bita Daniel Micombero avuga ko les avions de chasse de la RDSV dans les airs en ville de Goma. Hano rero nibyo hano ahangaha bari kuvuga ku iyi ndege ya Skoy yongeye kuza ikanyura ku butaka bw'u Rwanda bakavuga bati bayirasheho sinzi sinibaza impamvu hano iyi ndege iza ku butaka bw'u Rwanda batigeze bayirasaho ko nyako niba badafite ubwo bushobozi niba bimeze bite hano reka turebe ikindi kinyamakuru nabyo ibyo bindi nabyo turaza kubizaho hano mu Rwanda icyo bakomeje kuyivugaho ku indege yatatse ubutaka bw'u Rwanda cyangwa se yongeye kugera ku butaka bw'u Rwanda ikongera ikikatira ivuye kurasaho ikongera ikigaranzura ubushize yarajeho iranagwa ngo ibigwa ku kibuga iri nyikomirongera irahagurukira igendera bishobora kuba ino ndege ifite ubushobozi bukomeye cyane ndege intambara edese yongeye kuvogera ubutikire cy'u Rwanda iraswaho. Nono indege y'intambara y'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Skoy 25 yongeye kuvogera ikirere cy'u Rwanda ahaherereye mu karere ka Rubavu. Amakuru yize wagera kuri Bwiza turi gusoma avuga ko iyi ndege ivogera ikirere cy'u Rwanda hagana saa 3 n'igice z'amanywa y'uyu 28 kubaza 22 umwe mu baturage babonye iyi ndege yabwiye ikinyamakuru ko ingabo z'u Rwanda zirwanira mu mazi marine zikorera mu kiyaga cya Kivu zagerageje kurasa kuri iyi ndege amasasu yo kuyiburira isubira inyuma no kuyiburira. Iyi ndege rero ni imwe rikoze no kuyibura kubera iki batayirashe wenda ngo bayihanure no kuyibwira ati subira inyuma mwoka musubira inyuma kuyiburira. Iyi ndege rero ni imwe mu zo igisirikare cyangwa ko kizwi nka FARDC kiri kwifashisha kuri uyu wa kugaba ibitero mu birindiro by'umutwe witwaje intwaro ya 23 n'ubwa kabiri indege igize gute. Hano rero twongera tugaruka ku intambara no iri kubera hano ubusesenguzi bundi bugendanye n'ibyo mu Rwanda wenda turaza kubigarukaho. Hano mu biri kuvuga ku intambara iri kubera muri Kongo rwose ikomeye tibaza iyi ndege niba yarije ku haravuga ati se ubutaha bizagenda bita ubutaha bizasubiraho gutya gusa niho benshi bigaragura iyi ndege yarije mu butase ni igice gikomeye indege ije kureba kugira ngo ize izengurukari ya ibipimo iki biri kureba iki. Nono rero ni ibiki biri kubera hafi Masisi FARDC na M23 babitana ko hano rero ano baravuga yuko ingabo z'igihugu n'inyeshyamba z'umare 23 muri Afurika ya Demokarasi ya Kongo ziritana ba mwana mu ntambara zibandanya mu turere two mu micungararo ya Masisi. Ni nyuma yuko umare 23 utangaje ko urekuye akarere ka Kibumba ibyo leta ya Kongo ibona ko ari umutego no kwiyamamaza. Nkuko rero baherutse kubibwira BBC bamwe mu baba mu karere ka Masisi bemeza ko hari intambara zibandanya ibyemezwa n'impande zombi zihanganye ariko zigatana ko umwe komo mu gihe wo uvuga ko
wemeye gushyira mu ngiro amasezerano yatewe ko igikumwe n'abategetsi b'akarere b'i Rwanda mu mwaka nako na kuwa 23 mu nyunyo mu kwa 11 umuhare 23 wagiriza leta ko yo iza ibazunguruka igatera ibirindiro byacu ku ruhande rero rwayo leta ibona ko ibiherutse kubera ikibumba awe 23 yemeye gusubira za iki gisagara ari uguhuma amaso makungu kugira ngo ifate utundi duce hano yo mu Kongo iravuga iti reka bira bintu 23 ivuga na amayiri ifite y'urugamba yo kugira ngo ahubwe izunguruka ifate utundi duce ati bingibi rwo ntago ari byo General Sylvain Kenga avuga ko ingabo za Kongo FARDC yongeye kubwira BBC ko urwanda ari rwo rutera igihugu kiwe akavuga ko 23 ari igikoresho urwanda nayo 23 bombi barakana ibi ngibi none umuvugizi wa 23 majoro w'Iringoma rero yabwiye BBC ko bo batanguye gukurikiza uko amasezerano abiteganya bakava muri kibumba ariko ingabo za Kongo zikabazunguruka zigatera ibindi byabo ati amasezerano atomoye twaramenyesheje charge ko tutanguye kuva muri kibumba buke buke nkuko amasezerano y'u Rwanda abiteganya ariko baca baradutera abona ko leta atagushaka nta gushaka kwa politiki ifite mu gutera inshyi none rero ati twebwe nta ntambara twatanguje kuri leta icyo dukora nokwivuna hano rero leta ikavuga iti na mayeri y'urugamba hano rero akavuga ko uyu muvugizi wa 23 akavuga ko twateye igikumwe ku masezerano na leta ibiri ko biraba nibo ntandaro ya byose kuko nibo baduca inyuma bakadutera ntibashaka ko haba amahoro kubera bafise iyindi migambi inama y'abategetsi b'akarere yabereye i Rwanda kuwa 23 kwa 11 teganya ko 23 kuva mu turere twose yigaruriye kuva intambara isubiye kubyuka mu kwezi kwa 11 2021 atari uko naho hakoreshwa ingufu major rero ngo mavuga ko bahawe urutonde rw'ingene bazova mu turere twose kandi ko batanguye kurikiza bahereye ikibumba hani ho ngoma ko kwavuga aravuga ati turi kugenda tubava ngo bukebuke ariko Kongo ikavuga iti ibiyava ngo barekwe ikibumba na mayeri y'urugamba kugira ngo nuko batuzunguruka no ati badushikirije urupapuro rw'inzira gwerekana ingene tuzova kibumba rumangabo kisheshe n'utundi twose gushika bunagana no rutonde rusanzwe ruhari twasabwe gukurikiza bukebuke nirwo dukurikiza tukaba twahereye kuri kibumba n'utundi duce tutari duke hagataho rero General Sylvain Kenga umuvugizi wa 23 umuvugizi w'igisirikare cya Kongo we avuga ko 23 itigeze iva muri kibumba kandi ko ibandanya ibitero mu karere hari hagati ya Rucuru na Masisi ati bashaka gukora ibishoboka byose kugira ngo binjire i Masisi ariko ntibashobore gushikayo baracari muri territoire ya Rucuru baragerageje gufata karare kugira ngo binjire isake ariko twarabasubije inyuma FDLR ni ikitwazo BBC imubajije igituma babandanya bagiriza u Rwanda kandi narwo rubi hakana General Kenge yemeza ko ari narwo rwateye inkunga ku masezerano nk'izina rya M kugikumwe ku masezerano ku izina rya M23 urumva ati bisa ati General Kenge yemeza ko ari narwo rwateye igikumwe ku masezerano ku izina rya M23 niba ko rwahagaraye M23 mu biganiro ati mu bisanzwe M23 ntibaho bapfa kuyite M23 ariko ni igisirikare cy'u Rwanda urwanda nirwo rwateye umukono ku masezerano nirwo rudashira mu ngiro amasezerano urumva byari twavuga turi u Rwanda niba uko ari M23 yateye buri ndere ari kuvuga ati turajya mu masezerano n'iki namwe turaganira iki kandi tutarabateye ariko mu ndo rwateye gikumwe mu nzira rya 23 urwanda rwo rwagiriza ingabo za Kongo gufatanya ne n'umurwanyi wa FDLR igiswe n'abahunze bahejeje kugira uruhare muri genocide yo mu Rwanda 94 usanzwe urwanya urwanda General Rekenga avuga ko icyo acyari cyo kitwazo kugira ngo urwanda rubandanye rwiba ubutunzi bwa Kongo kuko kubwiwe urwanda rubeshejweho na Kongo ati reka ngwe akarurero mu ngwano zabere ikarake harimo umu FDLR yitwa Mandevu
niwe mu FDL yereka inzira ingabo z'u Rwanda zashakaga kwinjira imasisi none ibyo wobisigura gute avuga ko ngo harimo mu FDL ngo witwa Mandevu ngo Mandevu ngo niwe mu FDL Mandevu niwe mu FDL yereka inzira ingabo z'u Rwanda zashaka kwinjira imasisi none ibyo wobisigura gute kuva imyaka ni aba FDL bangahe tumaze kurungika mu Rwanda hari aba FDL bafashwe impiri abandi bakishikana muri Monesco no ku gisirikare cya Kongo abo bose duca tubarungika mu Rwanda twihangana turi gusoma bibisi gahuza miryango mu Kirundi none umuntu wiheze icyegeranyo cyawo ni cyashoboye kwe kumenyekanisha kitarasohoka icyese cyavuze ko leta y'u Rwanda iha imfashanyo abarwanya 23 ariko icyo cyegeranyo nyine kivuga ko leta ya Kongo yunze urunani n'indi migwi yitwaje ibigwanisho kugira ngo bagwanyirize hamwe M23 n'aba mercenaires bashatse muri rusange Kongo nkuko Radio Kabila yabishatse Kongo itegerezwa gukura abanyagihugu bose mu turere turimo ingwano hanyuma ho hantu haturigwe mubakize yasenge we ndo munyagihugu w'ikibumba kandi no byukure 23 ifashwa n'u Rwanda ariko mbona Kongo yaganira n'u Rwanda wenda agahengeka akabasha w'ingono n'umuturage w'ikibumba bo ndumva n'ibyo reka twigire muri ibi ngibi bya Kongo no gufasha u Rwanda niba ari u Rwanda cyangwa se Kongo twigire mu ibi ngibi by'ibingi mu bundi busesenguzi bundi kuri ibibazo n'u Rwanda n'amatsi bihugu se u Rwanda ruramutse rufunza ambasade byagenza bite n'ibindi byarahangira bite ibyo nibyo turagenda twinjiramo ya twari tugiye kwinjira rero mu muri iki kiganiro kigendanye n'ibi bya mu Rwanda no n'ibi bibazo by'amahanga n'ibici na za ambasade n'ibihugu byahagurutse gufuga bitu Rwanda narwo baratubeshyera turandwe n'iki ariko ku bw'amahirwe hari ndabona leta y'u Rwanda ari ikintu bivuzeho kubigendanye n'iritangana n'iby'indege wenda kugira ngo tumenye ofisi y'urumo icyo bivuga none ndabona Repubulika y'u Rwanda ibiro by'umuvugizi wa guverinoma y'urande makora hari ni ku itariki 28 kuboza ni na 22 umunsi uyu munsi ahagana saa 6 z'amanywa indege y'intambara yo mu bwoko bwa Sukhoi 25 yaturutse muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ivogera ikirere cy'u Rwanda hejuru y'ikiyaga cya Kivu mu ntara y'Uburengerazuba ihita isubira muri RDC abayobozi mu Rwanda bongeye kwihanangiriza guverinoma ya DRC kubwo kuvogera ikirere cy'u Rwanda hakoreshejwe indege z'intambara z'icyo gihugu ibi byabaye uyu munsi n'ubushotoranye bumaze igihe harimo no kuvogera ikirere cy'u Rwanda byabaye kuwa 7 ugushyingo 2022 ubwo indege y'intambara ya DRC yo mu bwoko bumwe niyavogereye uyu munsi yahagaze ku kibuga cy'indege cya Rubavu akanya gato igahita isubira muri RDC ukomeza gukora ubu bushotoranye bibangamiye amasezerano y'amahoro ya Rwanda na Nairobi abayobozi ba DRC basaba basa nkaho batizwa umurindi na bamwe mu bagize umuryango mpuzamahanga bakunze gushinja u Rwanda ibibi byose bibera muri RDC DRC bakirengagiza amakosa yose akorwa na DRC ubushotoranye bugomba guhagarara hano rero ni itangazo rya guverinoma y'u Rwanda bavuga tuti dutomboye twajya kwinjira mu kiganiro neza nyirizina mu bindi cyane cyane bigendanye n'utuntu n'utundi turamutse dutomboye tukabona uko ritangazo ariko barumva ko bavuga bati irita ibi DRC cyangwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo itizwa umurindi cyane cyane n'u Rwanda sibyo nako la communauté internationale n'amahanga n'ibihugu bikomakomeye biza gushoto biza kugira gute biza gutera inkunga Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kugira ngo ibashe kuza
kugira gute kudutera kutwegeka ngo bibera muri Kongo byose niko abategetsi bo mu Rwanda bo babivugaho niko kwerekana ati Repubulika ya Demokarasi ya Kongo irashyigikira ibyo yakora byose kubera ko ibyikoze byose community international irayishyigikira niyo byose yirengagije ibikorerwa ku Rwanda Kongo bushize yo rwose nta bintu byinshi yaravuze ati ntago ari nta yerekanaga ko nta bugome ibyo byakorewe nta muntu indege yarashe wenda ni ntekereza ko ari ihuza nibyo na cya gitekerezo nabonye cy'umuntu wa mbere ati bitena nuko piste zari azimeze sinzi by'indege cyangwa isiki ati gukata bisaba kujya hano kugira ngo ugwanga bisaba kujya hano biterwa burya na ntuza no bwumvikane ubwo ariko bari mu ntambara biba ari ibyo ngibyo akavuga rero ku iyo ndege yakasaho ngaho yari giye guhashya M23 yari ivuye kurasa ku birindiro byayo cyangwa se kurwana mwibyo bice ko intambara aho ngaho ikomeje hano rero ndi kubona ni byane babwira ati nyinda ni ntore hano ndayibona cyane ngo intambara yero iratutumba umva intore zayigize ati intambara yero iratutumba hari nabari kuvuga bati ejo mundi wajya kumva Goma akajya kumva umuriro watsi hahiye mugani kumva ibintu byakomeye ntawamenya buriya koko birashoboka bitewe niyo bavuga ati intambara yatutumbye wasanga koko biheraho Kongo se muri rusange ntiwamenya impamvu buriya yikoze biriya nabyo ari igihe bireba ati bigende gutya bigende guterega buriya nuko abantu batabireba babishaka bareba uburyo abantu babana neza mu mahoro kurusha uko abantu babana muki babana mu ntambara abantu babana mu mahoro kurusha uko abantu babana mu bibazo kuko ibi ngibi nacyo byungura abanyarwanda nta nicyo bizatwungura Kongo n'u Rwanda niba birwana ubundi yego abanyarwanda Kongo iravuga iti nta kibazo dufitanye n'abanyarwanda nk'abanyarwanda sibyo ikibazo tugifitanye nabande ikibazo tugifitanye n'abari ku butegetsi tutomboye rero ibibazo byarangira abanyarwanda bakongera bagahahirana bakabana neza n'abanyekongo mu mahoro ndumva rero ibyerekeranye n'iyo ndege leta y'u Rwanda yamaze kwemeza deja yuko koko yavogerewe gutaka bwayo kandi kabyita nk'ubushotoranye ushotoranye bwa mbere ushotoranye bwa kabiri leta y'u Rwanda bwa mbere turyamiye amajanja kandi tuzakomeza kwihangana ku ruhande rumwe twibuke ibyavuzwe kera ati twebwe turagenda tukare ati nta ntambara zigomba kubera iwacu tuzisangeho ziri tukarwana tukaza twibyinira iki tukaza twibyinira insinzi niko ngira ngo mwagiye mubibona ko ariko abategetsi bo hano akenshi baba babivuga bati turwanira iyo ngiyubundi tukaza tubyina insinzi nta wamenya rero ibyo ngibyo icyo biba bisobanuye ariko muri rusange kiba cyumvikana ku muntu wari wese icyo biba bisobanuye turavuga tuti amahoro ni yakenewe kurusha iki kurusha intambara ntacyo ntabwo rero ntawe utabyishimira reka rero twiganire mu ibi ngibi turebe koko ku Rwanda ambasade ruzazifuga kubera ko abanyamerika bavuze bati dukora ibi n'ibi n'ibi se bizagerwaho bizakorwa bizashoboka reka twirebere kuri iyo ngingo bakunzi bacu hano yacu kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda twongere tubasuhuzaho muri hose muri mu Rwanda mwese mukomere cyane turi kurangiza umwaka rero kandi tubashimire cyane uburyo mwagiye mudukurikira ngo tutarabagerezaho ijambo ry'umwaka ikubiyemo ibyo twakoranye ninabashimira cyane ariko tuzafata umwanya mu minsi iza banyarwanda n'abanyarwanda kazi ndumva cyo tujye kuganiraho none cyane kandi hari abantu batubwiye ati se mwizere ko twigeze kumva ngo ambasade z'inyinshi zigiye gufungwaho i Kigali ayo makuru mwamu yafiteho ngaho ambasade ati se kuko byabaye ngira ngo nange navaye nkubibona hari intore zagiye zibyandika ahantu ati abafaransa baro turabagira turabirukana ati abafaransa aho baduhereye abafaransa ba genocideri bashyigikiye genocide n'ibindi ariko byari biturutse ahanini ku cyemezo abafaransa bari bafashe ndumva ari byo byabaye nyankuruzi ya nyankwiga yatumye amagambo aba menshi cyane kiragihe
abafaransa urabona ko bashyigikiye Repubulika ya Demokarasi ya Congo, bakemeza ko u Rwanda rwateye Congo, ndetse no muri UN Security Council ngira ngo bari mu batanze icyo gitekerezo cyo kugira ngo Congo yongere ikomorerwe nyabyo ofisiye Roma kugura intwaro, ntawe uyibaza ati muze murebe intwa uko bimeze. Ibi nibyo rero turaza kurebaho ko ikintu niba cyarigeze kubaho cyangwa se cyaratekerejwe muri rusange nkuko namwe muri kubibaza. Ese UN irirukanwa mu Rwanda? Ntago ndi bubivuge nk'umuvugizi wa guverinoma, ndabivuga wenda shingiye nko ku makuru umuntu agenda yumva hirya no hino, cyangwa se shingiye no muri logique isanzwe hano. Ubwo nicyo ngicyo ahanini turi bwibandeho kigendanye n'ibi bya hano mu Rwanda. Bo hano twivuge ko uyu munsi wenda dushobora kutabona umwanya, ni umunsi bari kuvugana none ko indege ya ndege ikaze cyane ya Skoy ya Congo yongeye kuvogera cyangwa se kuza mu butaka bw'u Rwanda, ikaza kwa ikongera kukandagira ku butaka bw'u Rwanda. Baravuga ko ngo bayivugije amasasu menshi, urufaya rw'amasasu, ariko nta kintu kirabagaragara no kuba bayihanuye. Ariko ikiri kuvugwa no mu binyamakuru byarangwa no kuyo bayivugije amasasu cyangwa bayirashe, ariko ntindumva ntawo bari kwerekana ko yaba yahanutse iyo ndege. Bon, ni kabiri mu rugo rw'umugabo, ni kabiri mu rugo rw'umugabo, burya ngo umugabo kugera gukora ku itama kabiri kera tukiri bato bavuga ngo umukore ku itama, kwinjira mu kirere cy'u Rwanda bakongera bagakata, bakongera bakagambere, bakakata ubwa kabiri, nta kintu bakozeho. Hari icyo bishatse gusobanura muri politike, ngira ngo ababizi barabizi ibyo byuko biri kuvugwa aha ngaha cyane. Ibindi bivugwa rero nanone tutarajya kwibyo ngibyo, ni bo Congo yisi ntasi, ngira ngo twabashyiriyeho ikiganiro ku kuritsinda mu gihe muragisa kiri ku kuritsinda. Uko Congo yivuga, president Congo akangurira abasirikare n'abasivili uko ababwira, mbo ko inzego z'umutekano za Congo zerekana bafashwe uburyo bagiye bafatwa mwubwo buryo bwose, nuko byagenze derurema yabya bihinduye mu nzi z'abarundi ziba Uganda nibindi nibindi n'utundi tuntu twinshi twagiye twomekaho. Icyo kiganiro kubera ko cyajemo ntuza ijambo rirerire cyane rya Congo nyirizina risa nditeruye kwibyo cyangwa n'ubundi busesenguzi bundi twagiye dukura hirya no hino murabisanga ku kuritsinda, ni naho tugira kigumije kiganiro ntabwo kiri buge ahandi hantu kirajya kuri Ganza, wenda gishobora no kujya ku kuritsiganza Shekina, ariko izo mbuga zombi hano ho ntagihari, niho muragisanga kugira ngo mumenye ibyabo bita ko harimo intasi z'u Rwanda. Bavuga ko harimo n'umuhungu wa General ni Rike Murokora, hari nawe bavuga ko ari mu bafatiwemo muri bwa buryo bakoze bati no kugaba amasheni cyangwa se gukora sheni, gukora mu buryo gukora ONG za ONG bakoze bakagenda bazishyira hirya no hino mu rwego, ariko bavuga bati no gutata. Ariko Congo aho yagiye ivuga icyari kigamijwe cyane aho hantu no kuvuga ati no gushakisha za milieu strategique gutura naha ngira ngo bazongere babone, ngira ngo ari n'umukongomani nawo nabonaga nawo avuga ati Habyarimana yarashwe mu buryo na president w'u Burundi bintu nk'ibi. Congo y'ubu yara nta mikino, ntabwo Congo iri gukina. Congo ubona ko umivugire yabo cyangwa se uko bari gutekereza ubu ngubu bitandukanye na ya Congo ya Kabila, Joseph Kabila we ntago yavugaga hanini, yari icecekeraga cyane. Ariko ubona aho Congo ubu babaye barahagurutse yambo habayeho rero ibyo ngibi byose ahari no guhora bavuga u Rwanda no kurundi ruhande ruti baratubeshyera baratwanga kubera ishyari ryacu bafitiye nk'igihugu kiri kugera ku iterambere ryihuse rifite ubumwe n'ubwiyunge nyabyo, ubutegetsi bwakoze ibintu bugahagarika gutya na gutya ibintu nk'ibyo, ati ni ishyari y'amahanga dufitiye. Nshatse kuvuga ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ifite ishyari u Rwanda, ariko ntago ndi kubivuga nkanjye, nubwo ndi umunyarwanda ndi kusubira mu mvugo bakunda gukoresha cyane ishyaka riri ku butegetsi n'abarishyigikiye. Ubavuze wese ko hari ikintu kitagenda mu Rwanda nta kindi ni ishyari bafitiye u Rwanda.
Congo ifite ishyari u Rwanda Uganda igihe twari dufitanye ibibazo yari dufite ishyari Burundi budufite ishyari kuko Burundi ubu ngubu ubwo ntago ntatake ndi kubona ku Burundi mw'iyi minsi Burundi aracyari ya kintu cyo kugerageza appetite baracyari kubana ko bari kubana je buri abarundi bari bavuze bati rwose uyu munsi mu Rwanda hinjiye abantu 600 mu Burundi baturutse mu Rwanda ubona ko ari nk'ikitangaza cyane ntago 600 ni nabacyayo ugereranyije n'abanyarwanda bahagombye kuba bagenda miliyoni 10 na zinga ariko mba ngo hagiye 600 kumva ko ari igitangaza ni igitangaza ariko nyine kubera ko nta waruherutse mbo leta zunze ubumwe za Amerika idufitiye ishyari rikomeye cyane kubera iterambere twagezeho Niko muturage wigeze kumbwira ngo mfite ishyari ngo Kagame yabizanye muri commentaire ni intore. Bo uko mbibona ntekereza ko leta zunze ubumwe za Amerika itagirira ishyari umuntu ahubwo habaho bya bintu bya politique kimwe nuko nange ntagirira ishyari Kagame. Umuntu se kugirira ishyari umuntu ubona ko nibura ishyari ibintu by'igiturage bayo bavanga umuntu afite undi ishyari ni ibintu bya giture kubera iki ushobora kugirira ishyari umuntu ati yatitsa amameza kubera ko yagenda kana ati kuki yarya sinyarye nanjye nkagenda nka nziko nabigeza ariko ari ibintu utayakwirwa kujya kugirisha ari kuko ngo yateye imbere neze iterambere ry'amamiliyaridi n'amamiliyaridi Kagame afite urumva turo ndo kujya guhangana nayo ngo mufitishe ari ngo kumutungwa afite cyangwa se biki n'ibike ya ntore nanjye mujye mushyira mwakenje ishyari dufite byo turarifite ryiza cyane buryo ishyari riro kubiri hari ishyari ryica hari n'ishyari rikiza burya iyo ufite uri guharanira kugera kwici ufite ishyari ryiza ryo kugira ngo ugere ku kintu ubona kanaka yaba yaragezeho dufite ishyari rero ryo kubona hari ibihugu byageze kuri demokarasi bifite amahoro kandi bidatungwa agatoki bigenderanirana abanyabihugu byabo abaturage ibihugu byabo badafungiranye mu gihugu batagenda ngo birirwe bavuga bati dore bya bindi byatuyogoje ibihugu bitirwa bivugwa nk'abagira nabi ishyari dufite ni iryo ngiryo kugira ngo igihugu cyacu kimwe cyiza mu Rwanda mpuzamahanga kigira isura nziza gikomere umunyarwanda hagenda hose bajya bavuga ati dore umunyarwanda uriya munyarwanda akomeye kandi ni umuntu mwiza cyane twese turi kugira gute turimo kubaha twiyubahishe byabindi mwese ngo kwihesha agaciro ashya rero nta rwango Bwongereza bufitisha u Rwanda ubufaransa bavuze bati bataba genocidaire bati bongeye bagarutse tubyibutse neza ni kiriya gihe abafaransa bavugaga bati urabona ko position abafaransa bafashe ni position ikomeye cyane abafaransa bafite position yo gushyigikira Kongo kugeza isaha Amerika ifite position ni ukuvuga ngo ibihugu byose iyi munsi biri inyuma ya Kongo impamvu ndayibabwira bakunzi bacu rero bakunzi burubuga rwacu kuri Ganza kuri Tsinda muri mu Rwanda mwese tumaranye igihe kinini dukurikirana izi mbuga zacu ndetse n'abari hanze y'igihugu mwese nizera ko twese twakombye kujya umujyumwe murambasuhuza kandi nabafuriza amahoro y'Imana mu gihe cyose ayo mahoro y'Imana mbifuriza nanga mujye muyifuriza abandi nanjye muyanyifurize bityo tuzagire igihugu cyiza kirangwa n'amata n'ubuki kandi igihugu kigendera kuri demokarasi nyayo ishingiye ku rukundo ubutabera n'umurimo banyarwanda n'abanyarwandakazi ngira ngo nibyo nababwiraga kandi mvuga nti mu byukuri Kongo simpamye ngiye n'icyo mbona nibyo mbona ngiyewe kandi nagiye mbibabwira kenshi duhereye ku cyo twahereyeho kare cyane dutangira kigendanye no gufunga za ambassade nk'ubufaransa Amerika ambassade wenda zigiye zihari cyane cyane zagiye zirekana ko zishyigikiye Kongo mu Rwanda ibyo ngibyo ntekereza ko kwaba ari nko kwitera icyuma cyakora ntago nshobora kubabishya ngo ntago ibyo bintu nigeze mbyumva pe gene nabyumvise ariko kuko bitabaye ofisiye roma ngo bitangazwe bibe byagakorwa reka tubyite ko ari radio runwa cyangwa se bishobora kuba igitekerezo byo ntago bishobora kuba batabitekerezaho icyambere dushobora gushingira tuvuga ko bashobora kwicara bakabitekerezaho bashobora kuvuga bati tugiye gushyira ku munzani
twirukana America no mu Rwanda ihavi twirukana ubwongereza twirukana abafaransa twirukane ntidufite abashinwa ntidufite abarusiya ntekereza ko abarusiya kugira ngo bajye inyuma y'u Rwanda n'abashinwa mu kibazo cya Congo ni ibintu byagorana kandi barerekanye position yabo ku gihugu cya Congo kera bayibwira bati dekararo uri kurwana we tugufashe ni nabo bahaye bira bikoresho bikomeye Congo bati mugende intambwe mwivuna umwanzi simbihamya rero kugira ngo u Rwanda rube rwakwirukana abanyamerika cyakora rushobora kwisiribura n'u Faransa kugira ngo bure ko bwahindura umurongo kubera ko u Faransa kenshi ubona ko ari abantu baba bari muri silence ariko u Rwanda rushobora kugenda kwigaranzura kugaragurana n'u Faransa mu gihe rwarufite abanyamerika mu kundi kuboko burya bwirukanya ambasade ya Amerika y'abafaransa mu gihe rwari abanyamerika bari bafitanye igihango gikomeye ba Clinton abongereza ba Tony Blair tugiye muri puissance nibura arizo bari bafite ziri mu maboko yabo ariko kuvuga ngo ubutegetsi bwa FPL bwagenda none ngo bwirukanya abongereza bwirukanya abanyamerika mu gihugu bwirukanya UN bwirukanya abafaransa none aha ibyo ngibyo ntago numva bitari ibintu bitabishoboka ndetse baba ari n'icyemezo wavuga ko gihubutse nibyo nababwiye nongere mbisubiremo nabivuze bitarana bakera urwana rukibana neza n'icyo bihugu mujye musubira mu biganiro twakoze burya bafite inyigisho kandi biba bisa naho ari ibiganiro biri filozofike cyangwa se ari ibiganiro bisa naho biza mwundi mwuka tutaba tuba tufite wenda ufite ahantu uri guturuka ko twebwe turasama Imana ikivugira twaravuga tuti Rwanda rurigenga ariko ntago rwitegeka kwigenga reka no kuvuga ko ari ukwigenga nkuko tubyita ubwigenge koko nta gihugu cyo muri ibihugu bice byigenga Afrika ibihugu byigenga n'ibikeya nkazamara wizirigenga n'ibindi bya bindi yashobaho guhinduranya ku butegetsi cyangwa se abaturage bakishyiraho ubutegetsi ejo umutegetsi yakora amakosa bakamukuraho aho ndabyemera ko ibihugu babyigenga ngo bitaba biri mu bukoloni bwa president cyangwa bw'abayobozi bayobora ibyo bihugu basa naho nabo bari mu mutaka cyangwa mu kwa bampatsi ibihugu icyo ngicyo nicyo nshatse kugira ngo dusobe icyo nshaka gusobanura kwigenga nuko abazungu kera twari turi mu bukoloni bw'abazungu abazungu baragenda ariko basigara bakorera mu banda ariko bikagaragara yuko nubwo dupfa nubwo duhohoterwa nubwo turi mu bukoloni ariko dukoronizwa na bene wacu nubwo umuzungu yaza ariko azinyuma yande ya mwene wacu bishatse kuvuga ko nuko habugo bukoloni nitwebwe rero tuba twageze gute nitwebwe tuba twikoronije kuvuga rero ngo u Rwanda rwabyuka mu gitondo rukarota ngo rugiye kwirukana ibyo bihugu byagenda bishobora kugenda pe ariko hari ibibazo byinshi cyane hari ibibazo byinshi cyane bishobora kugira ingaruka nk'urugero mu Rwanda mwiribuka ko produit nyinshi dukoresha zirava mu Bushinwa zirava hehe hirya no hino zirava muri Amerika zirava mu Burayi nibura bashobora ku politikoma bashobora ku kutabana mu buryo bwa politike ariko muri rusange hakabaho bashobora kutabana mu buryo bwa politike ariko hakabaho uburyo bumeze bute wenda politike isanzwe ariko mu kintu bitubuhahirane byo ugasaba n'ubundi baracyajya guhaha yo bazakenera amayero bazakenera amadolari bazakenera amafaranga agiye anyuranye kugira ngo bazajye kureba produit bazakoresha iyo ngiyo nubwo bakwangana mu buryo bwa politike ariko u Rwanda hari nyinshi byintu byinshi rudafite rushobora kugira gute rushobora kujya guhahira iyo ngiyo muri Amerika mu Burayi na hehe kugira ngo rubashe kubaho mwibuke ko tujya no muri Aziya muri za Pakistan kujya guhahira iyo muceri muzi ko turya umuceri wo muri Pakistan buriya uturuka iyo ngiyo muzi ko turya umuceri wo muri Thailand muzi ko turya imiceri yo muri Tanzania nukuvuga ngo u Rwanda rero bya bindi nababwiye ngo turi twagize dufite ubwigenge bushingiye ko nta bazungu bahari nubwo ntabwo mbona ahanini ariko ntago ari igihugu kitegeka ntago tuzabakarwa ngo twicare ku buryo tutazakenera ibihugu dukeneye Uganda dukeneye Tanzania dukeneye Burundi dukeneye isi yose kugira ngo tubashe kuba n'imitiwarisme tubaje no kudepanda n'umwadepa ku wundi umwe ahundi n'undi amuhereza
ariko uvuze ngo wirukanye ibyo bihugu ushobora kugenda wabyirukanye koko bikagenda bitewe n'umubano relation diplomatique bifitanye n'ibindi bihugu keretse wabivugambanye n'ibindi bihugu wenda byinshi bishobora kuzagufasha byo mu karere ariko uzagambana n'iki gihugu gishobora gushobora kuzajya gufatira mu ibyo waburi iwawe Congo ntago tubanye neza cyo ni cyambere muzi bibazo bihari Burundi nubwo bimeze gutya simpamya ngo ijana ku ijana bishobora kuba bimeze gutya ibyo se ntago twahamya ngo ejo bizaba bimeze gutya shatse kuvuga ngo none niba mu Rusiya cyangwa se umushinwa abanye neza na Burundi kandi Burundi mwibuke ko uyu munsi barimo bigaragaza neza ku Burayi na Amerika n'ibiki bakabaranakomorewe n'ibihano bari baranashyiriweho n'abategetsi babo bamwe bari baragiye bashyirwa ibihano na Amerika n'uburayi ukabona ko bigenda bikurwaho shatse kuvuga ngo ushobora kuvuga ngo ugiye kwirukana ibyo ngibyo ntuzabidepanda ibyo bihugu bikomeye ejo bakavuga bati do Burundi mufunga umupaka wanyu n'u Rwanda hazangira umunyarwanda ngira kuyumuka DRC byararangiye bakaza akabwira Uganda yakwanga gukora ibyo ngibyo bakayifatira ibihano nibindi bihugu nibindi tugasigara turakarwa byashoboka se ko twabakarwa kanya mwigendaho muri ibuka ko ubutaka bw'igihugu cyacu deja bwamaze gupfa bwarapfuye ni bya bindi nyambwira nagiye tugenda tubwira burya ni muzajya mu nituzayatubabwira opposition harakamaro igira cyane kuberako iyo uri mu butegetsi ubusa naho uri mu kinya kubera iki uburi mu munezero wakadasohoka ni kwa kuwundi ushobora kwicara ukaba wigize politika y'isi ni ha politika y'indaya sibyo uturugo rwawe umugore wawe mwashingiranywe ukagenda ukajya kuryamana nihabarari karifata neza mukajya mukabane iby'urugo byose ukabijyana kwihabara ni kimwe rero nuko ushobora kudakorera neza abanyagihugu cyawe ngo ugiye kubana neza n'abamatsi bihugu n'abatarabo mu gihugu cyawe ejo muri ya politiki y'isigiye batazaba kubonaho wa munyuri bari kukuryaho cyangwa se bihindutse ukundi niko bimeze ubu ngubu ni hahandi uzasigara uri kugaragurika usigara uri kugira ibibazo twabwiraga tuti twebwe mu Rwanda dufite uburyo natirera twubatse igihugu uko abasogokuruza bacu bagiye bacyubaka abasogokuruza bacu babayeho nta uzakenera ifumbire mvaruganda zajya gukura muri Ukraine ahari bari bazi les conséquences cyangwa se ingaruka ziri negative ku butaka bw'iriya fumbire nta uzakenera ifumbire zakuri burayi cyangwa zahe baravuga bati ururinka ushobora yankizirirwa bega buri munyarwanda wese agira inka rero politique yagira inka kuko umuntu yayihaga undi nk'ikimenyetso cy'urukundo zanka zikagenderanira nariko zigenda zitamase hirya no hino imirima ivifumbirwa mucukura ingarani mucukura imiringoti mutera amastaria n'ibiki ibyo byose mubibona he inka yororwa n'umuntu ukomeye biriya ro byo kwambura ubushoboza abaturage kwambura ubukire abaturage rucari ukibwira ko ibintu bizajya mu bantu bamwe ngo babakire kwa kuntu uzafata societe y'ubwikorezi mu gihugu ukagenda ukayirambika mu biganza by'abantu bakomeye mu gihe mwizerwa nshobora kuba nakwibonera amafaranga make nayahabwa nayaguza nagira gute nkaza nkaba naguye imodoka nshoboye kugura ariko igihe uzashyiraho tidoro ubishoboye n'uriya n'umuntu umwe uzagura ibimodoka bingana n'umuzozo umuturage atabona nubwo yanakibona atashobora kukizana hariya uzaba wambuye ubukire bw'abaturage witaye kuki witaye ku nyungu z'abantu runaka ariko abaturage iyo bambuye ubushobozi ni bwa buryo bwo kwica igihugu no gupfa kw'igihugu ndababwiza ukuri icyo ni icyambere ifumbire mvaruganda turabizi neza ko tutikorera ifumbire nawe mwabonye ko yatangiye no kuzamuka ngo kubera ngo ibibazo byo muri Ukraine n'ibiki iriya famvumbire mvaruganda iyo batayikangurira abantu mu Rwanda ubu hari imirima myinshi imirima yagiyemo kuyiteramo ikindi kintu utayishyizemo nta kizamuka ahenshi bari kurira bati ifumbire yatuzamukanye twagize ibyazo iyo baza gutoza abanyarwanda kugira gutya nibwo nibura bari kuvuga bati twagerageje kumenya uburyo dushobora kwigira batanye mutageza kwigira ariko ntumenye kuri kugirwa n'abandi kubera ko hari byinshi utari gukorera iwawe ibaze noneho umuntu yanagufungiye aho udashobora no kurya nibura les éléments de base ibikenerwa by'ibanze
mu gihugu cyawe ushobora kubyibonera utagiye kubishakira handi. Umuceri ndakubwiye navuze ubwoko bw'imiceri buza mu Rwanda biye bihugu bihagaritse imiceri ubuzima hano bwahagara kuko abanyarwanda benshi uba bari kureba ku muceri sibyo se ubuzima bwahagarara nko mu miji iyo baza kuba baratoje abanyarwanda buri wese yagira inka ya kera duza nka umuntu wese uza n'ibyatsi cyangwa se ukayishyira ari karisha ku muvuvuriro ikazamurika ikanywa amazi ikajya mu kiraro igata amase mukajyana hirya no hino imirimo ikera utitaye ku ifumbire mvaruganda n'ifumbire nubwo yanaza ikaza ari nkeya ariko ataragahato cyangwa se atari ikintu wigisha abanyarwanda aho ukabatoza gukoresha iby'iwanyu neza aho nibwo FPN niba ari kuvuga iti turi mu nsinzi kubera ko dushobora gukora resistance tukigira kandi nabyo ntibizashoboka hari imiti y'abarwayi ba sita y'ababana n'ubumba umwandu bwa sita n'indu yitanga sa abanyamerika zitwumva ngo bayitanga ku mfashanyo he so batanga amasupanete kubikurwanya malaria ya mishinga yabo binyuze muri ya mishinga yabo kurwanya malaria n'icyorezo cy'asida ibyo baramutse ngo turabizi turabizi cyane ibyo birahugu bigenda bifasha u Rwanda kuko benshi twagendaga tunanaganira nabo twagize ama audience menshi kizaho n'ibyo ngibyo mu diski tatwe dore nk'ibidufasha turamuze dufasha ibi ngibi kose u Rwanda rwo rukora amakosa rwagombye kugira imini ariko dore ibyo dutera inkota duhagaritse nk'imiti ya sida mwabona abantu benshi benshi bapfuye kuko statistique baba bazifite hano hari ibi bintu twaraho nabonye ngo abana mu myaka 14 za kenza bafite ibibazo by'ubwandu cyane byo rero uri kuyivuga mu bana none mu bakuru byo ni byinshi cyane nuba ngo bahagaritse ya miti igabanya ubukana ndakurahiye wajya usanga hari udusozi abantu batakibaho abantu kubera ubwandu kubera iki uzarebere mu rugero aho ngaho ushobora kwibaza ngo ibyo bintu bibwirwa n'iki ngo ko muzabirebere mu bana abantu virusi zitera baterwa inda bari abantu ntago babiproteje none se ushobora kwemezwa n'iki ko nibo abana birirwa batwara inda ahacinda ntiyaca na sida ibyo rero kubera ko sibitagaragara umuntu ashobora kugenda ngo nibanga ry'umurwayi n'iki ariko hari bitagaragara bihita bigaragara hari ibigaragara bigahita byexplose bikagaragarira amaso yose urwanda rero ntishobora kwigira rudafite amahanga rudafite ibindi bihugu ndetse n'icyo umunyarwanda yise umwana ati nta wigira no mu gihugu ninde munyarwanda mu gihugu wicaye yigize kuburyo adashobora gutekereza ngo ndazamufasha uraguza amafaranga kanaka akakuguriza ushobora gusaba amazi wayabuze n'ibindi n'ibindi nuko rero n'ibihugu bibana n'ufuka rero tuvuga dute FPL yararangiye ntihari kubera ko idafite umusingi yubakiye w'abaturage icyo ni cyambere abaturage barayanga ntibayishaka n'amahanga nayo ntayishaka kuvuga ngo bazirukana mba ibyo byo kuvuga ngo proposal nkuko byigeze kuba bagakangura abaturage bati mujye bagashaka abaturage tumujye kwirukana ambasade y'abafaransa bagira gute bazatushe birukana y'abanyamerika turebe ngo nibo bikore birukane turaza kugaruka turebe kwiri ibintu by'abanyaburayi na hehe ngaho nibo bazabitushe barebe ibyo byo arwa bimbwiye ati iyo proposal yabayeho ndetse babidiskitaho babivugaho simbizi niba radio runwa ariko numvise ko iyo discussion yo kuba izo ambasade zafungwa kubera ko zirimo zigambanira u Rwanda mu kandi atari byo ibyo byo arushobora kuzana iyo disk icyo kintu ariko kuba kitarakozwe nuko babona ingaruka zishobora kuba burya wirukanye ibyo bihugu byose se hari cyari igihugu byigeze bibaho burya tugomba kumenya broke ziyoboye isi nibura keretse ufite imwe nibura mushobora kuba muri gukorana nyagukorana hariya kwirukana abafaransa ariko wasigaranye abanyamerika kandi rega nkubwire tujya tuvugisha ukuri biriya nabyo nambabwiza ukuri u Rwanda rwarishukaga kuvuga ngo wirukanye abafaransa ngo urabavuga nabi abafaransa n'abanyamerika batandukaniye uretse ko wenda bamwe ari abangorofone abandi bakaba francophone ariko iyo bigeze muri otani iyo bigeze mu muryango wo gutabarana hari aho bahura inyungu bakazigira hari yega njyana n'igenjyana nibaza ahubwo nibi twirwa tuvuga ngo abarusiya bafitanye ibibazo n'abanyamerika kuki se bumvikana ntibaterane za bomba atomike kubera kurinda inyungu z'ibihugu byabo utera mu Burusiya cyangwa atere muri Amerika bafite nabo uburyo baganira bati ibingi bitubigenze gutya tubashe kwirira isi barangiza ibi niba ari matsi bihugu ni matsi bihugu nabo wasanga buri bafite uburyo babana bakirwa bakina abaturage igihe cyose rero wicaye ukirwa ukina abaturage ku mubyimba ukirirwa uryagagurana nabo nta wabafashe neza bazaza nayo bazakurikina ku mubyimba nyine kurabwaga tudimwubaka abanyagihugu kugira ngo mwubake umunyagihugu
mwubaka igihugu aho kugira mwubaka abantu aho kubaka umuntu. Obama arababwira ati mwubaka les institutions aho kubaka umuntu, mwubaka inzego aho kubaka abantu. Ibyo ngibyo murangije ngo ivi na ivi. Hano rero ngo UN ishinja u Rwanda gufashe mu 23 mu ntambara ihanganyemo na FARDC. Ngaho nibiruka abafaransa barabavuze ngira ngo twigeze dukora ikiganiro ngaho bavuga ati abafaransa bajya barongera barabadecriva byembye doazete. Ibyo byarabaye bavuga ku bafaransa. None UN nayo irashinja u Rwanda gufashe mu 23 urumva no gufashe mu 23 mu ntambara ihanganyemo na FARDC. Si UN ngaho nibayivemo turebe ngo niba nibahagarika imiryango yose iri muri UN n'ihugu bigi n'ihugu byagiye bifatamo. None raporo y'impuguke za Loni kuri Repubulika na Demokarasi ya Kongo irashinja igisirikare cy'u Rwanda gufasha inyeshyamba za M23 mu ntambara zihanganyemo n'igisirikare cya Kongo mu ntara ya Kivu ya Ruguru. Ni mu ntara ya Kivu ya Ruguru. Izo mpuguke zivuga ko hari ibihamya ndashidikanywaho ko u Rwanda rwohereza izo nyeshyamba abasirikare n'ibikoresho byo kwifashisha ku rugamba. Iyo ni raporo ya UN yuko u Rwanda rwohereza izo nyeshyamba abasirikare n'iki n'ibikoresho byo kwifashisha ku rugamba. Ariko u Rwanda ruravuga ruti reka da baratwanga baratubeshyera baragira gute muri rusange. Ikiriro buri kizakomeza gutya nibya bindi tuvuga tuti muri politique ntiwamenye uko ibintu bigenda gutya. U Rwanda imbaraga wendi uraza uko rwarakubise nyiki ku buryo rwarafashe Kongo baba rukomera amashyi. Ariko ni runayiri ni runanirwa ndakurahiye ushobora kuba icyo nemeza kuko imbunda nibo kuba yifashisha imbunda n'abasirikare n'iki abasirikare nako bagenda bagiye kurwanisha imiheto cyangwa se imyambi no mu Rwanda bagiye gushaka imyambi n'imiheto nyerekereza ko hatakiba abacuzi benshi babona ibyo bakoresha. Buriya rero ikintu mbona ni imbunda n'ubundi bakoresha n'ibiki bafite aho bazigura n'iki byo byose aho bose baba bahicyashara bira baba bikeneye baba byifuza yuko n'ubundi izo ntambara zahoraho ntizirangire bagahora barwana amanywa nijoro kugira ngo nabizintozabo. Icyo rero navugaga nti niyo matsi bihugu cyangwa se bamwe bo muri UN bafata ibi byemezo bagatanga raporo ku Rwanda ringiro igihe u Rwanda rwose nubwo baba barushyigikiye Rwanda nirwo intambara cyangwa se rwatsindwa rubaye ruri muri Congo ntekereza ko rutabayo gutyo gusa kuko ibikoresha aho biva wenda biragira ariko babona watsinzwe. Ni bya bindi nakubwiye koshyira umuntu imbere akagenda akajya hariya wabona bamufasha imvuto wa wundi wamwoherereje ahubwo ni ati ariko yazamvugara niwe ushobora kuza avuga akanaguheza umwuka niwe ushobora kujyana igisambo kwiba cyakubwira ngo genda ukajya imbere iyo bagufashe gitomboye cyabona uburyo kigira gute kiza kikakuramo ururimi da ni ntoki zitanga ibimenyetso kugira ngo utazavuga uti twari turi kumwe. Aho rero kuba UN Amerika yaba iri inyuma cyangwa se abo bafaransa n'abandi baba bari inyuma y'u Rwanda barangiza bakarwitakuma bakavuga bati reka murage iyo ngiyo bakasigara aho gori bo baruheza umwuka n'ibyagutangaza kuko muri politique nta rukundo ni inyungu bakajya inyuma yaho inyungu ziri. Ese koko u Rwanda Kongo ikunda Amerika ikunda u Rwanda Uburayi bukunda nako bukunda Kongo bukunda hariyo barebyeze ku nyungu kuko reba nko muri Ukraine ubusa abazungu bene babo bari kuhapfira bavuye mu byabo basenyaguriye kugize bo batahagaritsira ntambara ubundi ya ntambara ku Rwanda ari abibamara iki. Ukraine byari kwestiyo kuvuga ntigomba kujya muri eta otane ntigomba kujya muri amiryango burusi yabwayibuzaga ibyo byari bihagije amora ari kurebe yabaye ikibuga cy'imiryango kuba rero abazungu bene baba batanga ibitambo bakaba bapfa ntibitangaje nuko hano kubirabura mubaka ibihugu byanyu imbere yo kugira ngo amafaranga yakombye gukoreshwa n'abanyagihugu bicwa n'inzara mujye kuyagura ibyo bitwaro nabo byo kubarangiza. None rero ni raporo ndende y'amapaji 21 ndetse n'imigereka yayo iragaruka ku kibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo ivuga ko ibintu byarushijeho kuba bibi cyane cyane mu ntara ya Kivu ya Ruguru
na Ituri. Muri Kivu ya ruguru iri tsinda ry'impuguke rivuga ko imirwano yarushijeho gukaza umurego hagati y'igisirikare cya leta ya FARDC n'umutwe wa M23 aho izi nyeshyamba zarushijeho kwagukira mu mpande zose uturere zigenzura. Kubijyanye naho uyu mutwe ukura amikoro n'ibikoresho raporo ivuga ko uretse amahoro yishyuza abambukira ku mipaka M23 igenzura irimo n'uwabunagana izi nyeshyamba zinaka abaturage baho zigaruriye imisoro iyo ngo ishingiye iyo misoro cyangwa iyo ngo ishingiye ku bworozi aho inkimwe isoreshwa amadolari 7 y'America arumva kuna abaturage bari abakubititse inkimwe bayisoresha amadolari 7 y'America kugira ngo ugire inka kaibas noneho rero naho umuturage ushaka kujya guhinga mu isambu akishyura amadolari 3 y'America ibaze urumva kuno bagowe ibaze kufata isuka ngo giye guhinga ushaka kugira ngo uhinge umurima wawe wa musoro w'ubutaka hano mu Rwanda deja wahise ujya gusoresha ubutaka muri Congo umuturage kugira ngo niba giye guhinga umurima we agomba banza usorera amadolari 3 amadolari 3 y'America ngaho mbwira urumva ko bitoroshye bari abaturage bari abigaragara ko baryasiriye bahakubitikiye inka yisorere ubutaka ubusorere ibintu bitigeze bibaho bitanabagaho hari abakomomane barasigara kare gace mu bintu turafashe kare muri site wasimwe nakwita nk'iyo mu Rwanda ko tumeze mu gusorera ubutaka ibikini biki kuri ibyo rero nkuko itsinda ry'impuguke ribitangaza hiyongereye ubufasha mu gisirikare n'ibikoresho M23 ihabwa n'igihugu gituranye cy'u Rwanda muri raporo yayo izi mpuguke zivuga ko kuva hagati mu kwezi kwa gatandatu abarwanyi ba M23 batangiye kugaragara mu myambaro mishya ndetse bafite intwaro ziremereye zitandukanye n'izo uwo mutwe wahoranye none ise sengura ryakorewe muri izo ntwaro kuri izo ntwaro nibyo bikoresho byabonekaga ahabaga habereye imirwano mu turere 23 yabaga igenzura izo mpuguke zivuga ko zigaragaza ko zigaragaza ko byinshi byakozwe mu mwaka w'ibihumbi 2014 2019 ibyo bigasobanura ko M23 yabiherutse kugura ibyo bikoresho vuba nyuma y'intambara y'uwo mutwe iheruka yo kuva mwaka w'ibihumbi 2012 kugeza mwaka w'ibihumbi 2013 cyangwa se ibyo bikoresho bikaba ari iby'igisirikare kindi gifasha M23 raporo y'izi mpuguke kandi ivuga ko amashusho yafashwe n'utudege tutagira abapilote za drone yemeza uburyo intwaro ziremereye imbunda n'amasasu byambutswa imipaka raporo kibutsa ko M23 igenzura ibice byagutse by'imipaka Congo ihana n'ibindi bihugu nka mu by'u Rwanda na Uganda ibyagiye byorohereza izo nyeshyamba kwinjiza ibikoresho no gushaka abarwanyi bashya baturutse hakurya y'imipaka kubera kuba yarafashe ibyambo cyangwa se imipaka u Rwanda na Uganda ku ruhande rw'igihugu cy'u Rwanda muri iyi ntambara iri tsinda rivuga ko ryabonye ibihamya bifatika by'ibikoresho bya gisirikare byakozwe n'abasirikare b'u Rwanda muri teritwari ya Rucuro hagati y'ukwa 11 kw'ibihumbi 2021 no kwa 10 kw'ibihumbi 2022 izi mpuguke zikavuga ko kuva mu kwa mbere k'uyu mwaka 2022 abasirikare bagera kuri 5 b'igisirikare cy'u Rwanda RDF bafatiwe ku butaka bwa Congo abatangabuhamya babyiboneye abarwanya ba 23 bafatiwe ku rugamba cyangwa bishyikirije aho bahanganye abagize igisirikare cya Congo abo mu miryango ya societe civile mu biganiro bagiye bagirana n'itsinda bemeje ko babonye abasirikare b'u Rwanda ku butaka bwa Congo
abo nkuko iritsinda ribivuga baribwiye ko abasirikare b'u Rwanda babaga rimwe na rimwe bagenda ku mirongo nyuma yo kwinjira muri Congo bavuye mu Rwanda. Nono izi impuguke zivuga ko nazo ubwazo zashoboye kwigenzura bimwe mu birindiro by'ingabo z'u Rwanda mu burasirazuba bwa Congo. Abarwanyi 10 baye mu 23 bafatiwe ku rugamba babwiye itsinda ko ingabo z'u Rwanda zishinga ibirindiro byo gutanga ubufasha hafi yaho abarwanyi baye mu 23 baba barwanira ku rugamba. Ingabo z'u Rwanda izi mpuguke za Roni zivuga ko zagiye zifatanya kenshi naye mu 23 haba mu kugaba ibitero ku ngabo za leta ya Congo FARDC cyangwa mu gusubiza inyuma ibyo izo nyeshyamba zagabweho. Nono iri tsinda rikavuga ko rifite amashusho yafatiwe mu kirere yerekana abasirikare b'u Rwanda bari mu biturage bitandukanye mu duce two ku mipaka no mu birindiro byawe mu 23 mu burasirazuba bwa Congo. Uretse gufatikanya naye mu 23 mu mirwano ihanganyemo n'igisirikare cya Congo, iri tsinda ry'impuguke rivuga ko abasirikare b'u Rwanda hari bimwe mu bitero bagiye bagaba ubwabo batari kumwe n'izo nyeshyamba. Ibyo izi impuguke zivuga ko birimo ibyo RDF yagabye ku birindiro by'inyeshyamba za FDLR. Ibyo izi impuguke zivuga ko birimo ibyo RDF yagabye ku birindiro by'inyeshyamba za FDLR mu kwezi kwa gatanu kuko no kwa gatandatu muri uyu mwaka. Iyi raporo kandi inavuga ko igisirikare cy'u Rwanda cyagiye giha M23 abasirikare benshi nk'iyo izi nyeshyamba zabaga ziteguye kugaba ibitero ku miji minini. Iyo zabaga ziteguye rero kugaba ibitero ku miji minini, igisirikare cy'u Rwanda cyahaga abasirikare ba M23 kugira ngo babashe gufata iyo miji. Leta y'u Rwanda ihakana gufasha izi nyeshyamba zaimo 23 ikavuga ko ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Congo bishingiye kukunanirwa kw'inzego z'ubutegetsi za Congo Rwanda kandi rushinja leta ya Congo gukorana n'inyeshyamba za FDLR zirwanya ubutegetsi bwarwo. Ibyo Congo nayo ihakana. Umva kino nkuru mu majwi ya te. No kuvuga ngo rero ahangaha rero ngira ngo ahangaha ngira ngo ni ibyerekeye Repubulika ya Demokarasi ya Congo kuri raporo ya UN kuri ibi bintu UN nayo ikabivuyemo. Hano twibutse ko kwa gata Desambre Losisi uyu mwaka 2022 Amerika n'u Rwanda byo byakomeje kutavuga rumwe ku kibazo cy'intambara muri Congo. Nono minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Anthony Blinken kuri icyo cyumweru ku iyo tariki 6 yongeye gusaba Perezida Paul Kagame w'u Rwanda guhagarika inkunga igihugu cye giha umutwe wa 23 urwanya ubutegetsi muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Na Amerika yasabye Kagame. Itangazo dukesha ibiro bya minisitiri Blinken ryavuga ko we na Perezida Kagame bagiranye ibiganiro byiza bibanze kugarura amahoro n'umutekano mu burasirazuba bwa Congo. Nono minisitiri Blinken rero nibwo yasabaga u Rwanda kubahiriza amasezerano yasinywe inayo in Rwanda arimo guhagarika inkunga u Rwanda ruha M23. Nono u Rwanda ariko rwo icyo gihe rwavugaga ko nubwo ibiganiro byagenze neza ikibazo batacyumva kimwe. Yabinyuje kuri Twitter minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda Vincent Birutavuga ko kuba umuryango mpuzamahanga utumva neza ikibazo bituma kurushaho kuba insobe. Minisitiri Biruta yagize ati M23 ntikwiye kuringanizwa n'u Rwanda, yongere ko atari ikibazo u Rwanda rugomba gukemura. Hano Minisitiri Biruta yarongera ati impungenge ku mutekano w'u Rwanda zigomba kutirengagizwa, ati gihe bamwe bazumva bitabareba u Rwanda rurawubungabunga kandi ruzakomeza kuwubungabunga. Mu gihe Congo ushinjura u Rwanda gushyigikira umutwe wa 23, u Rwanda narwo rushinja icyo gihugu gukomeza n'ubufatanye
n'umutwe wa FDL urwanya ubutegetsi mu Rwanda. Hano rero aha ngaha ni ku ruhande rw'u Rwanda ruvuga ruti ibi bintu baratubeshyera rwose, ibi bintu ntago bibaho. Ati ibi bintu ntago bibaho, ntago dufasha mu 23. Ariko igihe ngiye zisomye niyo ni ya Rusis de décembre, ariko turi kureba none uku kwezi, turi kureba none ro 28 icyo izi mpuguke za UN zivuga kuri iki kibazo cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ari byo byanditswe bavuga tuti ese none abadushinja bose biragenda bite, turavuga tuti ibi bintu koko bararwanga, baratwanga. None u Rwanda rero rwabayeho intambara y'amagambo n'abarushinja gufasha mu 23. None leta y'u Rwanda ya ari bwo yavuga ati twamaganiye kure abakomeje kuyishinja ko ishyigikiye umutwe wa 23 kwanyu ubutegetsi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Reka twumve, kuko aya mateka n'amateka tuba turi kubika, nyuma tuzatuvuga tuti dore uko ibintu byari bimeze, dore byari bimeze gutyo, ubu tuzadusa n'abasubira mu mateka. N'itangazo rero ryasohoye n'ibiro by'umuvugizi wa leta y'u Rwanda rivuga ko gushinja u Rwanda gushyigikira uwo mutwe ari ukwibeshya bigamije kwirengagiza ipfundo ry'ibibazo by'umutekano muke muri Kongo n'ingaruka bifite mu bindi bihugu by'akarere birimo n'u Rwanda. Hano Kongo rero ni mwayo mwibuka ko ihita ivuga iti bo bashaka kwerekana ko ikibazo dufite ari none se ubundi kibazo nyine sitwe tukerekana Kongo n'ubundi kavuga iti n'ubundi kibazo turagifite kandi ikibazo dufite n'u Rwanda. U Rwanda ngo ikibazo n'ubutegetsi neza Kongo na se mushaka guhindura ubutegetsi bwacu niba mubona ari bubi kandi muri ikindi gihugu. Hano rero niho ibi rero u Rwanda rubivuze mu gihe amahanga akomeje kotsa kurwotsa igitutu arusaba guhagarika gutera inkunga mu 23 maze iminsi uhanganye n'ingabo za Kongo. Ku isonga ry'ibihugu rero bimaze kuvuga ku mugaragaro ko byamaganye uruhande rw'u Rwanda harimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umuryango umwe bw'Uburayi, Ubufaransa, Ububiligi n'Ubudage. Iri tangazo rivuga ko gushaka kwitiranya ingamba Leta y'u Rwanda yashyizeho zo kurinda imbibi z'igihugu bidakwiye kwitiranywa no gushyigikira umutwe wari wose urwanira muri Kongo. Aha rero niho wibaza bashyizeho ingamba zo kurinda ubusugire bw'igihugu bajya kukirindira muri Kongo, sinzi ntagahumva niba ari cyo yashatse kuvuga. Ruvuga ko ibyo birego bihoraho ku Rwanda nta kindi bigamije usibye kubangamira ubushake buriho bw'abayobozi b'akarere aho gushakira umuti ibibazo binyuranye binyuze mu masezerano asanzwe ya Rwanda na Nairobi u Rwanda rwiyemeje gushyira umukono. Ariko kariko byo na ibintu by'amasezerano mu Rwanda wagira ngo uko u Rwanda ruyafata cyangwa se abandi bayafata bona bisa naho bigiye binyuranye. Urabona ko na Blinken avuga ati kubahiriza amasezerano ya Rwanda na hehe na u Rwanda ruti turi kuyubahiriza, bari kuyubahiriza gute kandi basaba kuyubahiriza niyo ki? Noneho muri iryo tangazo u Rwanda rwongera kuvuga ko kimwe n'ibindi bihugu rufite uburenganzira wo kurinda no kurengera ubusugire n'imbibi zarwo n'abaturage rwashinje n'ingabo za Kongo n'inyeshyamba za FDL kuba mu bihe byashize byaravogereye imbibi z'u Rwanda binyuze mu bitero bagabye ku butaka bwarwo muri 2019 bigahitana abaturage 14 b'inzirakarengane mu gace cya Kinigi mu majyaruguru y'u Rwanda. U Rwanda rwaboneyeho gushinja umugaragaro gukorana n'imitwe nka FDL yagiye kenshi hakana ko ihorana ikorana n'uwo mutwe. Mu minsi ishize rero umuvugizi wa leta ya Kongo Patrick Muyaya yavuze ko ikibazo cya FDL kimaze iminsi cyarakemutse burundu. Mu itangazo ryarwo rero u Rwanda rugaragaza ko hari bamwe mu bayobozi ba Kongo basa nk'abahawe rugari ngo bakomeze gukwirakwiza imvugo zibiba urwango ku baturage bakoresha ikinyarwanda n'abakongomani bo mu bwoko bw'abatutsi. U Rwanda rero rwanavuze ko mu makuru ruvuga ko yuzuye ibinyoma amazi iminsi ashinja umutwe wa M23 ubwicanyi bwakorewe ahitwa Kishishe. U Rwanda ku bwicanyi bwa Kishishe ruvuga yuko ari amakuru y'ibinyoma yabaye biriya bwicanyi bo ntago rubona ko ari M23 yabukoze. Impamvu ahangaha u Rwanda rushobora gufata iyi position, urumva ko ahangaha u Rwanda rugomba kujya muri defensive nyinshi kubera ko niba bavuga ko u Rwanda rufashe mu 23 buriya bwicanyi n'ufataye mu 23 deja n'abategetsi b'u Rwanda bazaba barimo kubera ko nibo niba elema principal ifashe mu mutwe wa 23 haba ku gisirikare autrement ni igisirikare n'u Rwanda rwateye Kongo. Bishatse kuvuga yuko ubwo bwicanyi bw'ikishije ruba buri kuki buri ku gisirikare cy'u Rwanda. Ahangaha rero hari abibaza bati kubera icyo u Rwanda rujya kudefende mu 23 kudefenda nuko ari impamvu
batuma badefande mu 23 babwicanye ubufate mu 23 buzabwafashe n'igisirikare cy'u Rwanda n'abategetsi b'u Rwanda bazaba barabigize mu ruhare kubira ko raporo ya UN igaragaza yuko u Rwanda rufasha mu 23 aho bagomba kuburanira hamwe rero urubanza baba bagomba kuruburanira bagaramye bavuga bati dutomboye iki gikombe cyaturenga none rero kuri rwo gumvikanishije ko bibabaje kugereka kuri 23 bwicanyi nkubwo uhereye ku makuru y'uruhande rumwe atakorewe ubushishozi n'iperereza umutwe wa 23 washinjwe ubwicanyi bw'abantu leta ya Kongo ivuga ko barenga 200 ibintu nabo byoroshye ibintu birakomeye banyarwanda kazi tubatwibereye mu biganiro byacu gira ngo tugenda dusoza umwaka byagenze bite habaye iki byagenze bitejo byabaye gute maze tugakomeza tuvuga tuti muri rusange iby'u Rwanda n'abanyarwanda biragana hehe biragera kuki birafata iki bizagera kuki so wagize ngo ni ibintu byoroshye ntabwo ari ibintu byoroshye ku banyarwanda ntanuwa ari ibintu byoroshye ku Rwanda muri rusange yambo tuba twicaye tuvuga tuti nyagasani udufashije habaho amahoro amahoro ariko atari twaduhoro cyangwa se amahoro yayandajenjetse ahubwo ari amahoro arambye amahoro akomeye amahoro buri wese areba akavuga ati dore ndi mu mahoro nkuko nyayo hano twibazaga rero cyane cyane n'iki kiganiro cyari kigamije ezo ko u Rwanda kurushobora kwira ntago ibyo bintu byo nge simbibona ngiye mbibona ko byaba ari ukwikoza gate ahantu ntavuze ntago ba ubwo buhubutse nti basimpamya ko nabyita ko ari nko guhubuka pe ibaze mu gitondo America na bya bisore mbona birinda ambassade yabo ambassade y'abanyamerika kera yabaga haruguru ya Saint Michel buri siho niho yabaga niho meruka yabaga bona ari akantu gato cyane nk'amaza ngahe wajyaga mugoronzo y'ukuntu harya ruguru ya Saint Michel hano mu mujyi baza kubajyana Kacyiru harya hafi ya polisi ubwo ni munuza mu kuri hano twakita nko kuri rompwe uturutse kuri presidence umanuka nyine werekeza Kacyiru polisi aho ngaho niho bayi muri fite ambassade rwose ntekereza ko iri no mu bihugu bifite ambassade nini kandi yubatse mu buryo bwiza ubona bumeze neza kave n'ibiki byose ikomeye ni usanga rwose ibyo byose ifite n'uburinzi bukabije harya nibyo nibuka na amasezerano twigeze kuvuga tuti bise amasezerano kwemera abanyamerika kuza mu Rwanda n'intwaro nawe dasatwe nibyo bintu byaraje gukurikizwa niko ko abanyamerika baba bari mu Rwanda mwobwo buryo kuri abo masezerano muze kunyibutsa neza amasezerano sinzi ukuntu nyibutseho basi kigero gusinyana amasezerano mu buryo meze gutyo nuko babaga bavuga bati ya yose abanyamerika tubana neza ariko abazungu kukerekeranye n'inyungu baragatsindwa bateye ubwoba ibyo rero nari ndi kutwakanuriraga wano tuvuga tuti ese buriya amerika ishobora guhari inyungu zayo ikajya inyuma y'u Rwanda si impamya njyewe nkurikije ko amerika ishobora amerika ku bwayo si impamya ko ishobora gukunda ijana ku ijana Kongo cyangwa se biriya bihugu by'i Burayi bashobora gukunda Kongo pour presentere kubera inyungu kubera aho ku bwabo ukuntu mbibona bashatse bashobora guheza inguni bakavuga bati turashyigikira u Rwanda nyakurushyigikira no kugira ngo rwo kumvikana na Kongo nyine bajye bahora mu bibazo cyangwa se Kongo nizamuka tuyivuture bigende bite Kongo kugira tuyi ariko ugiye Kongo yiyubatse cyangwa yagize imbaraga babona ko bashobora kuhatsindirwa severoma mu kintu dushobora kwemera abazungu baratsindwa batsi bihugu iratsindwa abongereza baratsindwa abanyamerika abanyabira abanyaburayi muri Syria baratsinzwe muri Afghanistan baratsinzwe muri ntuza muri kwa Saddam yongiyo barafata ibyabo baratizinga barasubirayo baratsindwa rero mu gihe cyose bagize gute ntago wavuga ngo bazarwana iteka n'iteka ahantu igihe cyabo kigiriye ntibiro kuvuga ngo bashobora kiritse babona u Rwanda rufite imbaraga zidasanzwe cyakora iyo zuza kuba muri kiriya gihe habagaho SM 23 maze umwaka urwana irwana yitapu iburiye yaba yaraprogresheje ngiye niko mbibona hari ahantu mbona ko ishobora kuba yararushijwe imbaraga kuko ntago byari kubora kuyibera ku bwayo yumva ko yafashe Goma
yafashe na Bukavu ndetse yanakomeje ubuse ibaye nk'ibikora Denku ukumva mu Venetura yafashe na Kinshasa byarangiye wapfa kuyikuramo se ayifashe yabonye izo mbaraga ariko ntekereza ko izo mbaraga wenda itazifite zo kuba yakora ibyo ngibyo ari byo byabindi tuvuga niba izo mbaraga zitarabayeho Amerika irahita igarukire biti ese ninde ufite imbaraga Kongo ni igihugu Kongo ni igihugu kinini mu bihugu bihisi bikubinini bikomeye inshuro 89 z'u Rwanda byami navuze nti ishobora gufata urwanda igakuba inshuro 5 igafata igihugu kinga agace kangana n'u Rwanda gakubita Amerika kandi gakubita ubufaransa kandi gakubita ubwongereza kandi gakubita gakubita abarusiya akandi gakubita abashinwa bya bihugu bitano bikomeye ku isi akandi abafaransa niyo mvu zasanzwe bageze muri UN Security Council u Rwanda rujya kwivugira ruti Kongo ifasha FDLR ifatanya na FDLR Kongo nayo ti Rwanda rwaraduteye baza kubyemezo bakaza biyama u Rwanda rirwo berekana ko ari cyo kibazo cyane kandi gikomeye mu kugira mu guhungabanya umutekano wa Kongo ibindi ukabona ko koko batabyitayeho cyane ari bya bindi uzasanga ba Yolande Makoro hano baza bavuga bati batugendaho baratubeshyera bagira gute u Rwanda iyo ruza kuba rukomeye cyangwa se rufite imbaraga cyangwa se muri politique koko rukora diplomasi nibyo rutanga nkuko Kisekedi bimeze muri Kongo biteye n'imbaraga wenda ni rapport de force muri politique nta rukundo niko politique y'ikinyoma yubatse ku isi politique nita yikuzimu koko politique itari mu rukundo twe ntituyemera iyo bakoze gutyo rero bakagenda gutyo ibyo kuvuga mu Rwanda nta nyungu barubonaho ibyo ngibyo rwose birarangira bakaje nyuma ya Kisekedi kabone nubwo bataba mukunda ariko iyo yabahaye bose biya bihugu bitanu bikomeye byajya mu kanama k'umuryango wabibumbye kati twamutoye ijana ku ijana ngo nta n'ahandi biba burya handi henshi biriyo ntihabura nk'ikiyopoza ariko byose iyo byavuze biti ijana ku ijana turemeza ibi nibi ndakurahiye dushatse twavuga ati turoge magazi amazi si yayandi ngaho mugende mufungarira ambasade turibe uko bizagenda ariko nzi ku Rwanda rutabikora ahubwo byaba ari ibibazo birenze kandi bikomeye ku Rwanda n'abanyarwanda bakunzi bacu rero bakunze urubuga rwacu kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda ndumva ikiganiro cyacu reka tugisoreza hangaha kumera z'umwaka tuvuga tuti rwose mukomeze mucumacu megakiga cyari ku kintu cy'ambere amavi nayo nashaka koboke ariko burya amavi akomeye cyane nayo umutima burya amavi y'umubiri kwicara ngo urapfuka murapfukama fukamije amavi y'umutima wiyoroshye dusaba Imana kugira ngo iduhe igihugu cyiza twese twishimira kandi tunezererwa twese dusabye Uwiteka kurusha uko igihugu twagisaba umuntu twagisaba imbaraga zacu tuzisabe zo kunesha zo gutsinda zo kugera ku byiza zituruka ku Uwiteka zo guturuka kuri twe kuko twe turabana sibyo ikontanye kuvoza izavaho ntizizabaho nk'isi nzizabo nk'Imana nzizabo n'imisozi kugihari yizari ngo izaringanira ibyo byo uretse ko ngiyena navuga na nabi babwiye nti kuzibona ntazo mbona wenda ziriho gutya uko zigire gute zigifite akantu zigifaje ariko igihe cyose udafite abaturage no bikaba byageze na diplomasi mpuzamahanga ndakurahiye ibibazo biba ari ibibazo njye nzigira inama nimushatse mwagira mutya mukavuga muti kwa mujya mubona ukuntu dusigaye tugenda mwizi bisi zaje ari bisi binini byaje tugenda ducucitse gutya none tugenda tumanitse amaboko ugenda wamanitse amaboko kugira ngo hari harugiye kuko ugira ngo kwakunda ujya gufata igisambo kikahita kishyira amaboko hejuru tugenda twayamanitse gutya kugira ngo kubera ko buhagaze kugira ngo utagwa nabo rero ntekereza ko bakagwire kumanika amaboko imbere y'abanyarwanda akaza ukatubwira ati abanyarwanda kaze mudukize byatunaniye twavuze ko twabigenza kandi ni question facile haraga gato yo kuba mwakora ibyo bintu tubahaye ikazo tubahaye karibu niba mufite uwo mutima wo kuba mushaka ko ibintu byagenda neza n'abanyarwanda bakabakiza umugogoro kugira ngo iyo stress igumye birukeho nimero zacu tuba twazikizaho aho ngaho mujye mu contact turabivuga gutya batidore mwizerwa yizerwa iyo nguyu Nizerwa wishwe n'inzara niko bavuga njya mbibona n'intore ziza zikomanta treba kunangana ariko niba inzara yaratwishe nyine itatwica se nyine nuko ibyiza by'igihugu nyine hari ababyigaruriye
ntago twabura nyine n'ise yabuzwa n'iki kutubita ahubwo naho twara abagabo eh twagize taye ntoya nitwe twabaye cyara bajyaga bavuga ari gihe bajyaga barebera ahanini ku bwoko ngo ubufite taye ntoya imeze gutya n'ubu kubera impamvu iziniza ariko nsigaye mbona hari abantu inzara yaringanije nabo babuko byavuga kera inzara ihindura ubwoko tuba twiterera n'urwenya narwo ruzama ariko urwenya rugana n'ibiriho harabo uzabona inzara yararinganije neza utivudora umenya uriya ari gutya di kandi ari ukubera inzara umuntu yarashizemo nuko twibereyeho ibiryo byarabuze ariko ni bwa buzima nyine turiho ariko ndababwira ngo abakomeye niho hava amakoma FPR nivaho gita zabiriho ndababwira ngo hari igihe uzabona abantu basa n'abazutse ndiga bazanazuka hari igihe ureba umuntu w'imyaka nka 40 ukabona asa n'ufite imyaka 100 yabaye umusaza aragenda yunamirije yego hari abahura n'ibyorezo nyine bibyaje bimereye nabi ariko hari n'abariho kubera ubuzima bubi no kubaho nabi no kuvunika n'ibindi kandi ntibagire icyo bagera ntibanarye hari igihe ukizagera burya hari igihe umuntu aryo ukajya kubona ukabona ari aragize hari abantu babyibushye ubona bari bananutse ingenja mbona ari umuntu ushaka kuzi ari umuntu twigeze guhura muri 2010 ko yari ameze ndamuzi ubu ngubu 2010 na kangahe icyo gihe hari aho twahuriye iyo ubona yarabyimbye arabyibuha amatama arabyibuha amatwi arabyibuha amazuru arabyibuha iminwa kumubona ubona nyine yarataye ntago forume yari afite yari ariko yari imeze kubera iki ariko imeze ubu ngubu kubera ko nyine ibiryo byamaze kumugera hose aragenda amera gutya ngo nuko nguko kubera iki kubera ko ubuzima bwahindutse munezero iki rero twege tuvuze kuko nta ukira songwa ntago twaba tugiye kure y'ukuri kuko niko kuri yuri gusongwa nyine uhorana ibibazo musongo guhoraho ari byo rero tuvuga tute abantu bazazuka bimvuga ko tutariho nizerwa kuki ugira kuki uvugisha ukuri kose ntago bazakwica ubundi se uburiho ubunago buri burakantu kagenda kihirikanga n'ubundi biba byararangiye kera ubwo rero kwica abayikoreje ubusa kuko n'ubundi abayara gukora ibishoboka byose ariko nongere mbibutse yuko turiho tukaba dukomeye kubera Imana kubera Nyagasani tutariho kubera abantu ndetse n'abariho ngira ngo mu minsi yashize tubabona no ku mafoto twara nabo bonaga icyo gihe hari uko babitaga uko babafataga ariko uyu munsi uzabarebe nibumba bwira nti bishara ubona barahinduye forme ari wigeze kuza kuri groupe duhuriyeho aza ansebya kubera kubona ameze gutya nawe yabaye cyabitama kubira kandi ari umugabo kubera kinyine kubera ko ubuzima ariko bumeze niko ubuzima rero bugenda buhindagurika ariko icyo twifuza u Rwanda ni ubuzima bwiza ni ubuzima buzira umuze nta kugufata ngo umuntu anagufatire no kunda akwicisha inzara akobesheho nabi mu buryo ubwo ari bwo bwose abanyarwanda rero abanyarwandakazi tuganiye ku musozo tubashimira uburyo mukurikira ibiganiro byacu uburyo mukora subscribe like ndetse na share ku biganiro byacu tongera tubabwira tuti ikiganiro rero nahagaruka munsi ku munsi umunota ku munota amanywa kumanywa ijoro ku ijoro rwose turabakunda tukomeze rero twizirikananeho muri rwa rukundo rwacu butabera n'umurimo ni mwizerwa Silva rero president wa PS imbera kuri hano i Kigali mu Rwanda mugire ibihe byiza.